weruhindisha ibyo uvuze wabisubiramo koko wabisubiramo isi yose ikabyumva wadusubiriramo ese nabizi nyenzi nkotanye bimeze bite byazo bimo kugira ngo nibiriya bisirikare bagiye kurunda muri guverinema ya biriya bihutu zose zuzuyemo nizo nyenzi nkotanye muri FPR nkotanye Abefuperi, RDF. Biri abitazi kuri yana kushoto. Ora mu Rwanda rutewe n'ibyo zorwana biri. Eh, nabo bonyine se. Simuza inyenzi kotanye ziri rero. Inyenzi kotanye. No Bugande. Ngabo z'Ubugande. Yego. Izuvuze ntambaraga zifite nta nibuvugiro zifite ahubwo izindi murafashwa na nato mufashwe n'abaye ariko ibyo muri bubone mana yonyine ni ibizi mpame hamwe kandi nawe we are going to drain the swamp no gukamura ibishanga bicafu yote nayitoshe mpame hamwe yome mutoshe kuko ntana ubu batwajije yatuka gute yagira gute uhita ubona ubwenge bwe ukaburekera aho ngaho ukamenya aho gufata sizo ya mbiri agiye ukayibona ntavuga uko ubwenge bwe bungana buriya iyo ubona umuntu yabuze amagambo akazana ibitutsi akabura amagambo avuga ariko ibitutsi akaba ari iby'abantu mana yake mu bwenge bwe haba ari nta kintu kirambuye kiba kirimo cyo kuvuga mu bandi bantu ngo agire icyo yosubiza ku byo yumvishije byamunanira agahitamo gutukana nka bene ba bandi usanga yubatse urugo n'umugore aho yoganiriye n'umugore umugore yamusubiza aho yokamwitonenga amubwira ati gira ijambo usubije si ryiza dore ukuntu kunuku agahitamo gukubita akumva kakemuye ikibazo none bene aba ngaba barahaba nzanumva mu gifaransa babita ngo ni ba primaire mana yake ubwenge bwiwe babwarahekeye nko kuri primaire gusa ntibuzamuke ngo buje nko kuri secondaire mu buryo bw'imitekerereze n'akavukire none akagira akavuke n'imirerere ibaye nk'ipfinagara bukeya bigatuma uburere butaba burebure mu mutwe wiwe mubanze muhirwanye mutsindwe dutangire operation yacu operation niyo mpamvu usanga benshi hano ntazi iyumviro bazabashikiriza nta na kintu na kimwe bashikiriza ngo wumve ngo bazanye sije ni iyi ngiyi abantu bayigeho cyangwa bayivugeho
baza ruko bumvishije abantu bavuze basubize icyo basubije iwakaza gusara gutuka abo ni ba primaire mu mutwe rero ndi mukaza mubagaye ngo mwirirwe mubiya kuko nta nawo batwajije yatuka gute yagira gute uhita ubona ubwenge bwe ukaburekera aho ngaho ukamenya aho gufata sizo ya mbiri agiye ukayibona uzamenya ko na nyina undari yaragahungu ibyo uvuga nawe urabivuga udahagaze ko urabivuga ushukumira cyangwa se urasukuma urumva musigari mutapata ahita namwe abo mukina ko mubizi ko babiteguye myaka ishize mirongo ingahe babiteguye turimo ntambara ya gatatu y'isi izabemeza mwibwe mwese mwishyize hejuru mukihanika aho bahanika ibigori hejuru iriya mu bushorishori aho mugiye kujya namwe ubwanyu ndi muhazi ya muhazi ntabwo mwakabaye mugifite kunyori n'ishinzori ariko humura burakeye muhabone umuhutu bisobanuye guhakwa ingaga bisobanuye guhakwa icyo zina mamwara risobanuriye abantu mukareka kwicwa abahutu bakabita irindi mukira ikirindi numva ryabarakaje ngo navuze umuhutu ariko sindumva atari igisebo kuvuga ubwoko bunzi kugeza n'ubu ndimo uransobanura icyaha nakoze icyaha si ubwoko umuhutu si ubwoko nimumbwire kuko atari ubwoko singasubire kuvuga umuhutu kandi namwe ntimugasubire ati muze muvuga ko muri abahutu ntimwicara muvuga ahangaha abahutu ngo barakandamijwe ngo bagize none si ubwoko icyaha nakoze ni ikihe nimukivuge ko mutavuga icyaha nakoze ndumiwe none hari uwo natutse kuvuga ubwoko n'unyita umunyamurenge ndarakara wa munyamurenge we ndarakara n'unyita wa mututsi we ndarakara ikibazo ni umuhutu bisobanuye guhakwa ya mirongo itanu n'icyenda tugiye nta telefone y'abagabo nta n'isakazamakuru ry'abagabo hari igihe cyageze bakaba bashobora gufunga itumanaho mu rwanda bikaba birahagaze mu iposita ntibyemere radiyo bakayibuza kuvuga ariko uyu munsi kugira ngo niyo wabuza radiyo yutubu ya nahimana yutubu ya mukanyiko yutubu yitahuka yutubu yundi nina reka tureke na yutubu nyamara burya na watsapu yavuga kandi ugasanga byageze kuri yutubu ugasanga byageze n'ahandi barimo barakina ijwi rya kanaka ubu urimo urakora iki kugira ngo utange ubutumwa butandukanye na bwa bundi bwatangwaga cyagihe dukeneye impinduka abantu njye buriya nyakunda kubabazana ariko impinduka ni ikimuri ni uguhinduka dusubira muri bya bindi cyangwa nuko twebwe duhinduka twarangiza tukagira n'ibyo duhindura iyi si iradushuka nigeze kubwira abantu ni burya abakurambere bacu dushatse twabigiraho ubutwari aho kubigiraho ibyatumye abanyarwanda batabasha kubana twari bukomeye numvaga ngo ku muhima burya habaga impyisira niba atari byo batubeshya niba se kimeze ariko ngo habaga impyisi zikurura abantu beremera bahangana nazo barazica uyu munsi iyo tujya gusenya inzu z'abandi ngo twibwira yuko nta mpyisi zahabaga buriya se ni impyisi tuba turwana nazo ndavuga FPR nyamara tukabasenyera abantu nk'aho duhanganye na za mpyisi aho kwicara ngo tuganire turebe uburyo dushobora kubakorera ibyiza bishimiye natwe tugasigara twishimye tukubaka igihugu gitandukanye no kuba abandi bari bahanganye n'impyisi bararaga birariye bashaka gutera impyisi amacumu kugira ngo zitarya abantu maze tujya gusenyera abantu tubafata nk'impyisi cyangwa tumeze nk'impyisi nk'aho atari abantu barimo gutekereza ngo nyamara burya babicara mu mashyamba ya kongo ngo bakavumiza amashyamba ya kongo nk'aho batazapfa baraka muganga burya ni intwari burya ibanga yatwibiye rikomeye nyamara ngo kagame yavuze ko ngo yishe yarabishe ngo